mbiwe nabikowa ndabyanze simbishaka nanze ubu buzima nanze ibintu bitutsi nanze kano gasuzuguro ngiye gutera intambwe sohoke muri bino birere ngiye gutera intambwe ninjire mu birere bikomeye ngiye gutera intambwe ngere kure nifuzaga wowe muri wowe habe mwimpinduka zishingiye mu myumvire n'imitekerereze nta kuntu warota wibwa inkweto utwarwe sakoshi utwarwe funguzo uburaho telefone iri byose ni umwuka w'inyatsi wazengurutse ubuzima bwawe kandi twagombye guhinduka kuba murokore ntibisobanura ubukene usuzugwa na muntu wari we wese reka nkubwize ukuri ugomba guhindura wirizwa n'umuntu yikubabaza ngo nawe babare nta mpamvu yo kujya ku kibuga cy'imibaro y'abandi kuki wabatageti waba impamvu uciye hano wowe ninde bavuga ninde mbega urabona bakwatatse ukuntu kwawe kutabaho barahiguza barashakisha gauche droite barashaka mu nzira zose kugira ngo bakurangize ariko no ndasaba ngo ubanze wivugurure usenye iyo myuka mibi usenye izo mbaraga mbi usenye iyo gahunda mbi usenye ubwo bugome bw'abadayimoni ujye mu rwego ruzima rwo kwitwa umwana w'Imana guhagarara wemye no guhindura ibintu byose bakabona ko wabihinduye nutiyambura umwuka w'agaso ubumwe bw'abera ministries amavuta kandi agira amateka ubuzima bugahinduka mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi imuha amavuta ngo gende uyasuke kuri bariya Imana n'umugambi w'Imana bize ku buzima bwawe kandi data twese akugire neza kuri uyu munsi wa gatatu n'abantu kwa gatatu nya ariko ngira ngo umunsi w'amasengesho warya ari gusoza gusenya icanirora ntago turafi gusoza urumva tugeze ku munsi wa 10 wo gusenya bino bicaniro bikomeye kandi bifite imbaraga kandi biri gusenyuka ariko ngira ngo tuganire ese nkwibariza ikibazo kimwe iyo witegereza ubuzima ubayemo iyo witegereza uko ufatwa muri societe niyo witegereza uko abantu bakureba nawe ubwawe ko wibona wisanga uri mu kihe cyiciro witekereza mu ki waretswe n'Imana waretswe n'abantu uwiyanze uwatawe uwajugunywe ni hehe wumva uba wibona mu buzima bwawe natekereje ko tuganira amagambo mu buryo buza kunyumva neza ko buriya ndashaka ko tuganira amagambo kandi nabinyuzemo ngo umuntu akwikoreje ubushize nayo yabwiye ku munsi wo kuwa kabiri ku munsi wa 9 ngo iyo umuntu akwikoreje ibuye ku mutwe wawe ibuye iringiri warishyira hasi irya guhaye mu ntoki warijugunya ariko irya teretse mu mutima waritahe warita kwande warijugunya kwande ibi bintu nshatse kubivugaho mu rwego rwo hejuru rwo kubwira ngo witekereze ute Yesu nobwe yabwa tereko bundi banyita bandi bamwe turuyu umuhanuzi tereko mwebwe se ho munyita bandi bose baracecetse hagaragaye umugabo umwe gusa witwa Petero aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana ngo nawe aramubwira ngo ibyo bintu ntabwo wabibwiwe n'amaraso gusa n'umubiri ahubwo hari imbaraga zabikumenyesheje Nshuti y'Imana kandi mukunzi w'Imana uyiyumva gute byabaye nko ko Yesu ati gibundi munyitande societe kwita iki wiyitande wibona gute uhagaze hehe ese uri mu ruhe rwego uyu munsi uri mu he kategori witekereza ko waba uhagaze he witekereza ko waba wicaye wumva byakorwa bite ni ibiki ubona uhagazemo wumva ari ruhe rwego waba urimo ese koko bihagaze mu yihe nzira ibi bintu ugomba kubyumva neza ukabyakira uri mu ruhe rwego uri mu cyerekezo uri mu buhe buryo buzima bwiza bushobora gutuma uti nanjye uko Imana reke ntabare muri iyi nzira hano tubemo cyangwa tugane kuri aya magambo Yesu ati wakubundi munyitande cyangwa abantu hanze bavuga ko ndindi bamwe turi ntumwa uri Yesu uri Ubuhanuzi abandi ubwo Imana avuze ati bandi bako nta byawe abandi bakuzerera nta mugore ugira nta mwana ugira abandi bavuga ko ntacyo ushoboye abandi bakudakorana n'Imana ariko ntose iyo tubarekeda abo duhurira mu nzira bagenda abo ngabo duhura mbavura mbakiza mwebwe tubana mu nyitande 12 bose 10 bose baraceceka kireka Petero wahagurutse aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana
aramubwira ngo ibyo ntubibwiwe n'umubiri n'amaraso, niyo mpamvu nanjye nzubaka itorero kuri wowe. Ndashaka kuvuga kuri iri jambo ngo isi kwita nde, wiyita nde, wumva uri nde, wumva uri ku ruhe rwego. Ibi nkubwira nibyo bihiga bwa buzima. Hari abakwita indaya, umujura, utagira ubwenge, umusambanyi, umusinzi, nta bwenge bwe, ntacyo ashoboye, wamubona agenda ni kuri yabaye, ashenye nka nyina, ashenye nka bene wabo, ntashoboye. Mbega hari ukuntu isi kwita, n'ukuntu isi yakwizingiyeho, n'ukuntu isi yakuriye ubuzima bwawe ibuta mu mwobo, ariko wagombye nawe gusaba Imana ngo ikubohore. Kuki bakwita ibibi nawe ukumva wabyita kandi atari ngombwa? Aha niho amagambo yo gutekerezwa n'ubwenge n'ubuhanga no gushishoza wagombye kuyamenya. Ese kuki nemera ku isi nyita uko ishaka, kuki nemera ko isi mbwira uko ikeneye kumbwira, kuki numva ko isi ibyo yambwira nabyakira uko? Ubundi wowe bakwita nde, urinde, mu buhe buryo, mu kihe cyerekezo? Ubundi wowe ukora iki, uvuze iki, uruwahe? Ese koko mu mbaraga zisanga zikurinda ubundi witwa nde kandi umeze gute? Birakwiriye ko iri zina ribiri kuvaho. Birakwiriye ko amazina wiswe n'amateka ava ku buzima bwawe. Birakwiriye ko imigambi yose mibi yari ikuriho n'imibisha igomba kuvaho ukagira umugisha w'Imana. Byari bikwiriye ko ugira za mbaraga zidasanzwe aho wumva ubasha gutabarwa no kurengerwa no kwigizwa imbere cyane mu buryo bwo gukorana n'Imana, bityo Satani akabura icyerekezo ku buzima bwawe, maze ugatangira kwakira aya mahirwe mu kubaho neza, mu kugubwa neza no kwakira imbaraga zikurengera mu gihe cy'ibyago n'amakuba, zikurengera mu gihe cy'agahinda n'ingorane, zikurengera mu gihe kigoranye ku buzima bwawe kandi gikome. Isi kwita nde? Ese imaze kubwitaho gutyo wiyita nde uyu munsi wa none? Ntiwumva ko ukeneye kubohoka uwo mugozi? Ayo magambo bagushyize muri envelope runaka, bakugiranye n'umuntu utariho kandi uriho, bagutekereza uko utari. Baza umuntu ashobora kwita indaya atarasambanye nawe, akakwita umusambanyi mutararyamanye, akakwita umujura utaramwibye, ahubwo agufite uko bakuvuze, agutwara uko yumvise abandi bakuvuga, agutwara uko mbise banagutekerezaho, afite uko yakujyanye, agutwara mu rwego rwe, mu nzira ze, mu buzima bwe, uko yumvaga ashaka kwivugira ibintu bye. Ariko by'ukuri hari ukuri kuri muri wowe, hari ukuri ukwiriye kubona, hari ukuri ukwiye kubohokamo, ukiyambura iryo jambo ribi. Ku bumwe bw'abera ministries twifuza kuhinduka uriwe, tuzabe nk'uko abantu bashaka, ntuzakore nk'uko abantu bashaka ko wagakoze, ahubwo turagira ngo ube wowe nyawe, we kuri wewe ubwawe, wiyizi, wisobanukiwe, uzi uriwe n'icyo ushaka, uzi umugambi w'Imana ukuri, uzi icyo ukwiye kumenya n'icyo ukwiye guhagararaho n'icyo ukwiye kwicaraho, uzi igifite imbaraga ku mibereho yawe, uzi neza uko ukwiye gutabarwa, kurengerwa no kwambara imbaraga zirenze wari ufite, no kwinjira muri gakondo iri hejuru, no kwakira imbaraga z'uburyo bwose, uciye agasuzuguro. Bavuze ko iwanyu badashyingirwa, ugomba gushyingirwa. Bavuze ko utarongorwa, ugomba kurongorwa. Bavuze ko ntawe ubyara, ugomba kubyara. Hari amazina akwiye kuva ku buzima bwawe, kuko amazina batwita niyo agaragaza imbaraga z'ibiziriko biri ku buzima bwacu. Ngo dore wa mugabo utabyara, dore wa mugore utabyara, dore wa muntu wabuze akazi, mbega ugasanga baguhuza n'igikuta. Dore wa muntu yaratwambuye muri karitsiye. Kubera iki? Kuko kubambura ntago waraza ubusabana, urayabura. Ariko hari amazina mabi bagushyize hatariyo. Nagira ngo mere nka Yakobo nawe, Imana kuva nawe mazina ubashe kubohoka, ahinduke Isiraheli. So rero mu mateka tuba turimo, buri gihe izina ryawe nukubaho, nukuteye, nuko witwa, akenshi bakwita izina ryanye n'amateka. Ariko ndashaka kubohoka kano kanya mu izina rya Yesu. Nkeneye ko umutima, ubwenge bwawe bukora mu rwego rwo hejuru. Hari igihe tukubwira ibintu nk'ibi, rimwe na rimwe ukayifata, bagucaho imigani, barakugira gute, ngo nagatangaye, ngo nawe se byakubaho. Ariko ko biteye ubwoba, bagatangazwa nuko wabonye inzu, kagira ngo yambuka aza muri Kigali, hari ingorofani yaje atwaye amatafari. Ndagira ngo mu izina rya Yesu kuri uyu munsi wa 10 tumwe dusenga, hagira ibintu bibomoka ku buzima bwawe. Ariko biraterwa n'imbaraga z'akanwa kawe, biraterwa n'imbaraga z'ibitekerezo byawe, biraterwa nuko umaze kurambirwa bino bintu. Dore inyenyeri barayitwara, ubona akazi iminsi mike ntumenya aho gaciye, ukundwa igihe gito ntumenya aho biciye, abamuvuganye ntibagaruka, ibyo upanze ntibikunda. Nuvuga ngo buri gihe ugenda umisinga opportunities ku buzima bwawe, ukamisinga za mbaraga, ukamisinga bwa buryo bwawe, ukisanga
uhagaze mu rwego rubabaje ubuzima bwawe kandi bitakabaye ibyo ngibyo, hari icyo ugomba guhinduka, mugafata umwanzuro ukavuga uti bisimbyemeye. Kuki witwa amazina amaboko yagumana? Kuki witwa itariki ukacyumva ntacyo bigutwaye? Kuki wumva waguma muri ako gahinda n'imibabaro kandi hari Imana itanga uburyo n'icyerekezo n'ikintu wagombye kugeraho? Kuki wumva uri itapi ya buri muntu wese wo muri karitsiye, ukuruta uwo mungana, abantu bose bakugira uko biboneye? Birasuzuguritse. Hari n'ahandi bareba akazi bagatekereza uwakagakoze. Njyewe ndabivuga ariko buriya njya nibuka mu nsengero zimwe na zimwe cyangwa henshi nagiye mba, bakagira fotokopi ya ntuze ya invitation y'umuntu ugiye gukora ubukwe. Mu basirimu bakabiza original, we kubera ko bazi ko nta kintu ufite bakaguha fotokopi. Se ko umunsi byaroroshye bya kuri WhatsApp. Uzacunga bari mu nama ntago bafata umukire ngo azajya gutera insina, bareba kakazi gaciriritse bagashaka n'uciriritse wo gukora ibiciriritse. Muri make ni urwo rwego bakubonyemo, ariko urwego bagushyiramo kuki wumva unyuzwe narwo, kuki wumva ubereho kujya guca inshuro, guhingira abantu, ukora utuntu. Hari ibintu kwiyambura mu mutima wawe, ariko nta na rimwe uzabimenya utaramenya imbaraga z'uburetwa bwicaye kuri wowe. Nta na rimwe uzigera utera imbere utabashije kwibohora ikiziriko cy'amateka kiri ku buzima bwawe. Abantu baguhuza n'amateka, baguhuza n'iki, bakagira gute, yanakureba ati ukumva ntabwo ari ibyawe. No, ibyawe birahari, gakondo yawe birahari, cyumba gutekereza. Rero ku bumwe bw'abera minisitiri turashaka kubohoka, turashaka ko ibintu ubifata nk'ibyawe, ukamenya urwego ubikora mu kumva n'ibyawe. Kuko nta n'umwe uzigera amenya uburemere bw'umubabaro wawe, n'uwanabimenya nta gaciro yabiha. Kandi icya gatatu, ntawe uzahora yikoreye imizigo yawe. Icya kane, bazakurambirwa. Icya gatanu, uzabura byerekezo. Icya gatandatu, uzakorwa n'isoni. Kuki wumva ko umwanzi yaza akaribata amasezerano yawe, akaribata gahunda zawe, akaribata ibitekerezo byawe, akaribata imishinga yawe, akaribata ibyo urimo upanga byose? Kuki wumva icyo kintu udashobora kwemera ngo gihinduke kandi kibe kizima cyo guhagarara ukumva uremye kandi ukumva urimo urakora n'Imana ishobora byose? Why? Ni izihe mbaraga zatuma usohoka muri ibyo bintu? Wemere ubitapiye abantu, wemere ubagasuzuguro, cishwa hanyuzwa haninde ureba birandikana kabyagenewe kandi bisuzuguritse, kandi ubikora afite amaguru abiri, afite amaguru abiri, amaso abiri akagira amaso abiri, afite umunwa akagira umunwa umwe hasi n'uwo hejuru, akagira amatwi abiri ukagira abiri, akagira ubwenge ukagira ubwawe, ari ugasanga uri anda yo kugukandagiza ibirenge ku mutwe bahonyora uko biboneye, abanyabyaha bakugizaho agasuzuguro. Aho twasomye amagambo hejuru abyibuka, yavuze ngo Uwiteka ntiwemerera abanyabyaha ibyifuzo byabo, ntushyigikire inama zabo kugira ngo batazishyira hejuru. Yavuze gutyo Dawidi, Sawuli 119 aravuga ngo Uwiteka ntiwemerera abanyabyaha, ntushyigikire imigambi yabo, batazishyira hejuru. Hari ibintu byatumye usuzugurika, ariko muri aya masengesho, muri izi mbaraga n'ibitekerezo no kwinjira no gukora no gushyigikira, hari icyo Imana igiye kurema. Ndimo ndabona ibintu byinshi bifunga ku buzima bwawe, ariko amaso barayahumije kuko bagukinze, bafunga inzira, bafunga icyerekezo, bafunga amateka, bafunga imibereho. Wisanga uhagaze mu marira adasanzwe, ndetse wisanga uri mu rwego utatekerezaga, kuko umwanzi yagambiriye kukugirira nabi. Umuganzi nicyo akora, kandi ntuzabona Satani aguhagaze iruhande. You will never see, ntabwo uzigera ubona Satani iruhande rwawe, ahubwo afite abakorana nabo. Nkuko no mu munsi w'imperuka abantu bazakorwa n'isoni, nta numwe Satani avuga ati wambonye he, kuko we nta kwica, we ntacyo agutwara, akwegereza ibikwica ugahitamo urupfu wishakiye. Ariko siyo ntego yanjye. Intego mfite, kanguka mu bitekerezo, wiba nyirandarwemeye.
ngo niko zubakwa ndarwemeye nta kundi nagira ntako nagenze byara ibyo bintu mwibwira ko ari imvugo zo kwirema umutima ariko n'imvugo zo kwihesha umutima kwihesha amahoro ariko amahoro wihaye n'ubundi aragenda reka ibyo ukora biguhesha amahoro bikurinde data wa twese akugire neza izo mvugo z'abantu bananiwe bacogwe mu bitekerezo nizo kwihesha amahoro kandi wihaye barayatwara ndimo ndasenga ndimo ndahaguruka ndimo ndakubwira funguye umunwa nshyize hejuru mvuga cyane mvuga ngo uragomba kubona agaciro katazapfa kwamburwa n'uwari we wese bishingiye ko umaze kumenya imbaraga se nkawe koko urose imbwa ikwirukankana uti ni inzozi z'imiruho urose baguhamba ku manywa inzozi z'imiruho urose uri murya nijoro z'imiruho urose abantu bagufotora z'imiruho urose bambaye ubusa hejuru cyangwa hasi z'imiruho ikintu cyose wagize imiruho warangiza mu bwese mwamesa ngo ndamahoro ukihesha amahoro rwose reka nkubwira amahoro wihaye aragucika amahoro wihaye ntumenya ahantu anyereye kuko kubuza amahoro ntaho yagiye ahubwo muri izi mbaraga dufite turakubita ikintu cyose cyakwambura amahoro mu mutima n'umunezero wawe turirukana umuntu aza kudepoza ikintu cyose bane muri wowe ntabwo uri puberi ntabwo ari bafite amagambo imazina ahwanye n'amateka urimo kanaka byaramushobeye baravuga ukumva wanakwirukanka hari n'abantu batinya no gusohoka mu nzu kubera amagambo hari n'abantu batinya kujya mu iteraniro kubera amagambo baravuga ukumva wakwirukanka rero turashaka kwirukana mwuka w'agasuzuguro mwuka w'ubugambo utuma wumva ucogoye muri wowe ndetse ukumva amarira akuzuyemo rimwe na rimwe ukumva kuba kwisi ntibikiri ibintu byawe kandi mu bintu bigaragaraho karande yakuzonze nuko wumva nta mpamvu yo kubaho umuvumo na karande byagukurikiye wumva nta mpamvu yo kubaho ariko imaze kwakira neza Imana yavuganye nawe utangira kubona ko hari impamvu yo kubaho igihe cyose ucyumva ko nta mpamvu yo kubaho ufite uri andakasi uri munsi y'umuvumo uri munsi y'agahinda maledikisiyo mu buzima bwawe satani yagukurikiranye kuko uri murumva kubaho bitakiri ibyawe iyo twamaze guhinduka haleluya tumaze kwinjira mu mbaraga zisobanutse twumva kubaho ari soko y'ibyo twifuza ko Imana yadukorera twumva kubaho ari umugambi w'Imana ugaragaza ko hari Imana igiye gukora kuri twebwe twumva kubaho kwacu hari intego nyayo bifitemo ubushobozi kuko twamaze kumva ko hari impamvu zo kubaho hari impamvu yo kurongora hari impamvu yo gukora ubukwe hari impamvu yo kubyara hari impamvu yo kwiga hari impamvu yo gushaka ubuzima ugatangira ugasohoka mu bantu bihaye amahoro adahashingiye ahubwo ukavuga uti no harageze ko ikintu nyakira ukagishyira muri projet ugashyira mu migenamigambi muri planification yawe kandi ukumva urabitegereje ntawe uguca intege ntawe ugushotora ntawe kubwira ngo kanaka byaramwangiye uti toka shitani byaramwangiye niwe ariko genza bishobora kuki baguha reference ku bantu bananiwe kuki baguha reference ku bahombye abize bikanga bubatse bikanga bashatse bikanga barwaye hari ibintu abantu batuzanira kugira ngo baguheze mu butayu uzerere uzimbukemo ariko kuri uyu munsi wa none ndagira ngo usoke muri icyo kintu wambaye imbaraga zidasanzwe wumva hari ikindi cyerekezo ugiye gukandagiramo cyo gusohoka muri ayo marira n'agahinda adafite cumi n'agaciro n'ishengero adafite naho yakujyana kubera iki umwanzi yazengurutse ubuzima bwawe bwose abuhindura uko yishakira why not ikintu wapfa kucyemera uko biboneye ni gute wumva apfa kwakira ikintu cyose mu rwego cyumvamo kibonyemo ngo nuko bavuze uwahombye ntuzi cyamuhombeje urugo rwana ntuzi impamvu rwamunaniye wabuze akazi ntuzi impamvu byanze wabimye viza ntabwo uzi impamvu bayimwimye kuki ufatira ku rugero rw'abantu kandi urugero rwiza rwawe ni wowe kangasubiremo nufatira urugero ku bandi batsinzwe uzatsindwa urugero rwiza rwo gutsinda ni wowe urugero rwiza rwo gutsindwa ni wowe kuki wumva uzi yaratsinzwe n'iki uzi yaratsinzwe n'ibivuye hehe uzi yaratsinzwe bimeze gute uzi byaramugoye gute uzi yaraciye yapakoranye nande yavuganye nande kuki mufata buri gihe kumva ko ibyananiye abandi byakunanira why gerageza haguruka yambura agasuzuguro kuraho amazina abantu bagushyizeho kuraho amazina abantu bakurambitseho menya ko urugero rwiza rwo gutera imbere ari wowe kandi n'urugero rubi rwo gutera inyuma ni wowe menya ko uwa mbere mu guhindura ibintu byawe ugomba gucenginga your mind ugacenginga your life ugacenginga ugasa nkaho ucyambere ugacenginga ugahindura ugahinduka
ukamenya urwego urwana narwo n'ibyo ukora nabyo. Bitabaye ibyo, bitabaye muri iyo nzira, uzahora ufite agasuzuguro ku mutwe wawe. Cyo ndabikubwiye, tabikubwiye. Aje nkubwira aya magambo ndangira ngo umere nk'umunyabwenge wahagararanye na Yesu. Yitegereje Yesu aramureba, aravuga ati n'umugabo mbona kutankiza ari ubushake, kuko ubushobozi arabufite, abwibitsemo, kandi ubwo bushobozi birashoboka. Aramubwira ati ariko Yesu, nyamara ubishatse wabasha kunkiza. Mva ko kantu ukuntu gakomeye. Atubishatse wabasha kunkiza. Yesu aramubwira ngo ndabishatse ngaho kira. Urumva muri uko yamubajije ni nako Yesu yamushubijemo. Yaramurebye abona ubushobozi, ariko abona muri gahunda ye ntago abishaka. Aramubwira ngo Yesu ubishatse wabasha, ushobora kunkiza. Biva mu bushake, kubishobora urabishoboye, kubikora urabikora, guhindura ubuzima bwanjye wabikora, ibintu byose wabigenza neza, kandi ikintu cyose wagitwara mu buryo bwiza, ubishatse wabikora. Niko yavuze. Aravuga tubishatse nyamara wabikora. Yesu aramusubiza ngo ndabishatse ngaho kira. Kuki? Yaravuze ngo ubishatse wowe Kristo, wowe ubishatse kubishobora byose, nshidikanya nawe urabishoboye kubishobora byo rwose pe. Ariko mfite ikibazo, ese urabishaka kubikora? Ese wabinkorera? Yesu aramubwira ngo ndabishatse ngaho kira. Asifiwe Bwana. Urumva muri we textuellement uko yavuze statement ziwe, Yesu nawe arabishoboye, yagukiza, yagutabara, yakurengera, ariko bikeneye ko muri wowe ugira ijambo ngo ne ase ndabirambiwe, nabikowa, ndabyanze, simbishaka, nanze ubu buzima, nanze ibintu bitutsi, nanze kano gasuzuguro, ngiye gutera intambwe, sohoke muri bino birere, ngiye gutera intambwe, ninjire mu birere bikomeye, ngiye gutera intambwe, ngere kure nifuzaga. Wowe muri wowe habemwe impinduka zishingiye mu myumvire n'imitekerereze. Nta kuntu warota wibwa inkweto, utwarwe isakoshi, utwarwe ifunguzo, uburaho telefoni. Ibyo byose ni umwuka w'inyatsi wazengurutse ubuzima bwawe, kandi twagombye guhinduka. Kuba murokore ntibisobanura ubukene, usuzugwa na muntu wari we wese. Reka nkubwize ukuri, ugomba guhindura. Wirizwa n'umuntu yikubabaza ngo nawe babare, nta mpamvu yo kujya ku kibuga cy'imibaro y'abandi. Kuki wabatageti waba impamvu uciye hano, wowe uciye hano, wowe uciye hano, wowe ninde bavuga ninde bavuga. Mbega urabona bakwatatse ukuntu kwawe kutabaho, barahiguza, barashakisha gauche droite, barashaka mu nzira zose kugira ngo bakurangize. Ariko no, ndasaba ngo ubanze wivugurure, usenye iyo myuka mibi, usenye izo mbaraga mbi, usenye iyo gahunda mbi, usenye ubwo bugome bw'abadayimoni, ujye mu rwego ruzima rwo kwitwa umwana w'Imana, guhagarara wemye no guhindura ibintu byose bakabona ko wabihinduye. Nutiyambura umwuka w'agasuzuguro, Satani azakwambika n'ikote ry'agasuzuguro. Nutiyambura umwuka w'agasuzuguro, azaguha inkweto z'agahimano. Nudashaka ukuntu usohoka muri bino bintu ku mbaraga zose, babishaka batabishaka, oringa te, bapende o hapende, babyange cyangwa babyumve, ugomba guca muri kino kiraro, ugomba guca muri uyu mugezi wo guhindura ibyawe byose no kwakira izindi mbaraga nshyashya zinjiye mu buzima bwawe mu buryo budasanzwe, kuko Imana hari icyo ishaka kurema kandi ukumva uratabawe. Asifiwe Bwana. Ibi bintu ndagira ngo umutima wawe ubanze wumve se nk'ubizi,
ntabwo ntiwaremewe gusuzugurwa, ntiwaremewe kubwirwa nabi, ntiwaremewe kuba itapi, ntiwaremewe kwakira agahinda, ntiwaremewe guhora uvunika mu mutima, ntiwaremewe kugira ngo urebe. Hari ibyo waremewe, hari ibyo ugomba kwakira, hari andi mavuta ari hejuru, hari imbaraga zirenze izo wari ufite, hari ibirere bigomba guhinduka mu izina rya Yesu. Hore brike sefo haleluya. Hari amateka agomba gusenyuka ku buzima. Nubyemera n'ukuri ntuhindura ubuzima, bazakugira itapi bakwihanaguza. Ariko nuhindura amayindi yawe, nufata ingamba zo gusenya, havuyeho kavuti ndakijijwe, shaka guca kino kiziriko mpinduke. Mbere na mbere yuko umuntu ahindura ibintu, arabanza agahindura imitekerereze. Mbere na mbere yuko uhindura ibyo uzakora, urabanza ugahindura urwego ugiye kugendamo. Bitabaye ibyo uzisanga waferinze ku kintu cyose. Bazakugira uko biboneye, kandi ni kwisimera iramenyera. Iyi si kumenyerera irakumenyeza kumenyera, yakumenyereka kujugunya ikakwanga, kumva uriyanze, kumva ntukeneye kubaho, kandi burya ntukifuza icyo uzabona. Mukecuru arambwiye ngo wikoze ubusa nusanga Imana ngo wampaye urupfu, ati icyo cyo muzahura byanga byakunda. Muka kwiyahura, kumva wakwiheba, kumva wakwijugunya, nta muntu wakwakira, ho kumva mu mutwe byanze, wakomerewe, agahinda kakugezeho, wumva warira, umva isi yagize, wibombarika, witwararika, wigira ukuntu ushaka kwigira umwana mwiza ku batagukunda, wigira umuntu aho bakufata uko babonye, bakubona bagusuhuza, wagenda bakakuvuga, bagufasheho ijambo. Hoya ndagira ngo nkubite kino kirere mu izina rya Yesu. Ndashaka gucaka iki kintu cy'agasuzuguro ku buzima bwawe. Umuntu wese akumva yakugira uko abonye, yakubwira icyo ashaka, yakuganiriza, gufata oya, uyu mwuka ndawirukanye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ndashaka kuhinduka, hakagira ibishyashya, kuko Imana irimo iravugana nanjye ngo dore iremye ibintu bidasanzwe kuri wowe. Ahubwo icyabuze niyo mindset ugomba kuzamura, ugapromoting igitekerezo, kuko ibi bintu biteye ubwoba. Ninde warwaye, ninde wabuze ikibazo, ninde wagize, ni wowe, ninde ngwa, ni wowe. Barakurambiwe kubera ibyo ugenda ucamo, bamwe bakurwanya, byose bakubonaho urwaho, bakubona impamvu yo gufata ijambo. Suzuguritse muri bene wanyu mu muryango, aho washatse, aho washatswe. Umugabo ntaguha agaciro, umugore ntaguha agaciro, umuryango ntikwitayeho, wabuze amajyo n'amazi, wakeneye vuga umuntu wese yivugiye iboneye uko ashaka. Ubuzima bwawe barabwatatse, barabuzonze, barabwinjiriye mu izina rifite kubitiza imbaraga mbi z'abadayimoni mu izina rya Yesu. Ndashwiragiza, ndavunagura, ndavumana, ndarandura, ndakubita imbaraga z'abazimu zose, ndazohera mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenya ibyo bihome byose bive ku buzima bwawe. Satani akorwe n'isoni, abadayimoni bakorwe n'isoni, winjire mu birere bidasanzwe, winjire mu karere gasanzwe. Haleluya. Mu masezerano y'imbaraga ku buzima bwawe. Yesu aguha umugisha, Yesu agutabara, ugubwe neza, kandi wakira imbaraga z'Imana. Icyo nshaka nuko ibintu bisenyuka mu izina rya Yesu. Ndasenya karane, ndasenye amagambo. Ntukitinye, ntukicogore, ntukacika intege, ntukemere ko bakurambika ngo ujye hasi. Haguruka, rwana intambara, haguruka weme, kuko Kristo azagufasha. Iramubwira ati Yesu bishatse wankiza. Hamwe ngo ndabishatse ngaho kira. Iyo atabivuga byari kumera bite? Nta mupango Yesu yari afite ariko wo kumukiza. Kimwe na mugore urwaye kuva mu mugongo, ava amaraso adakama. Arazi neza ko nta mugore ujya mu bagabo bameze gutyo mu gihe cyabo, kandi kujya mu iterano ry'abagabo ntibyashobokaga. Bari bamugose, ati nijya guhagarara simira ibyo mvuga, ngabaganga baza batwara ibyiwe, ngo ariko batihinga ngiye kumukoraho, akirambikaho birahinduka. Uragira ngo bigende bite? Ntiyaremere kujya mu iteraniro, ntiyaremere kujya mu mihango, ntiyarutse mu rusengero, yari ku ruhande, ariko ari yaranje ati ndahura na Yesu, ntacyo nirirwa mvuga, nimukoraho gusa, just touch. Aragaransa niko byagenze. Atari ko hari umuntu nkozeho, ahandi atari ko Yesu uradusetsa. Abantu barabyigana ngo ukozeho. Yes, yamukoze for purpose, yamukoze afite intego, yamukoze afite icyerekezo. Ndagira ngo uhindure ibintu birimo kurwanya uyu munsi wa none. Birashoboka, bigukanga, birashoboka. Imana iguhe umugisha. Shalom shalom, mugubwe neza. Ayo namavuta y'igikundiro. Kubukunzi n'ikiganiro, ukomeze utwandikire, uduhamagare, ukoreshe ya comment, kandi uhamagare. Turi kumwe namwe mu nzira zose, ariko tusango hinduka.
koraho wize intego, koraho ufite intego ufite, koraho ufite igitekerezo cyawe kizima. Imana ibaha umugisha, ibarinde. Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro, ndagushimiye kuri Imana izi byose kandi ukareba byose, ukateza byose. Uri Imana ikiza, uri Imana irengera, Imana itabara. Byose birashoboka kuri Imana mukiza, uri umurengezi, uri umunyembaraga. Ndasenze kugira ngo bazimu bose bashye bose icyarimwe, maze ubwoko bwaguke bugweza mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami wacu, amen. Shalom shalom. Imana ibaha umugisha, turabakunda. Ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mu iyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi, imuha amavuta ngo genda uyasuke kuri bariya, ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka.